Urakaza neza kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube. Niba ukunda ingendo, ibitangaza by'isi n'ahantu hatuma wibaza uko ibyaremwe bimeze, iyi video ni iyawe by'umwihariko uyu munsi. Ndabajyana mu rugendo rutangaje, aho tugiye gusura ahantu 10 hatangaje cyane ku isi, ariko abantu n'ahantu hari ubwiza budasanzwe, hari n'aho wumva utandukanye n'isi tubamo. Iyi si ifite amabanga menshi, kandi uyu munsi tugiye kuhafungurira hamwe. Niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri iyi channel, ntiwibagirwe gukanda subscribe, ukanakanda agasano ka notification kugira ngo ujye ubona izindi documentary n'ibyegeranyo nk'ibi nzajya mbazanira. Niba usanzwe uri n'umwe mu badushyigikira, urakoze cyane. Inkunga yawe niyo ituma dukomeza kubagezaho content nziza kandi ifite ireme. Rero reka dutangire urugendo. Icara neza, fungura amaso n'umutima, kuko ibyo ugiye kubona muri iyi video bishobora guhindura uko ubona isi. Njye Jeje Deo Byiringiro. Ku mwanya wa 10 urahasanga Roi Island iherereye mu gihugu cya Denmark. Ibi birwa biri hagati ya Iceland na Norway, iyo dukunze kwita mu Rwanda Norvège. Hari imisozi ihanamye, imigezi igwa mu nyanja n'ibicu bigenda ku muvuduko muto. Ni ahantu hatuje cyane kandi hataramenyekana n'abantu benshi ku isi. Mu mwanya wa 9 urahasanga ahitwa Damakili Depression iherereye mu gihugu cya Ethiopia. Ni hamwe mu hantu hashyushye cyane ku isi. Hari ibiyaga by'amabara atandukanye bitewe n'imyuka iva mu butaka. Nubwo hameze nabi, ni hamwe mu hantu hatangaje cyane ku isi. Mu mwanya wa 8 urahasanga ahitwa Marble Caves iherereye muri Chile. Aya mavumo akozwe mu mabuye ya marble ari mu kiyaga. Amazi n'urumuri byinjiramo bigatuma amabara agaragaza uburyo budasanzwe. Ni ahantu hateye agahinda ariko hafite ubwiza bukabije. Mu mwanya wa 7 turahasanga Mount Roraima iherereye muri Venezuela. Uyu musozi usa nkaho waciwe hejuru ugasigara umeze nk'ameza, niwo wavuyemo igitekerezo cya filime The Lost World. Hejuru yawo hari ibimera n'inyamaswa bitaboneka ahandi ku isi. Mu mwanya wa 6 turahasanga ahitwa Pamukkale iherereye mu gihugu cya Turkiya. Pamukkale azwi kubera amaterasi yera akozwe n'amazi ashyushye arimo amabuye ya calcium, bisa n'ibibarafu ariko bishyushye. Abantu bahajyaga kera babifata nk'ahantu hakiza indwara. Mu mwanya wa 5 urahasanga Waitomo Glowing Caves iherereye muri New Zealand. Ni ubuvumo burimo udukoko duto twaka urumuri mu mwijima. Iyo winjiyemo uba umeze nk'uri kureba inyenyeri mu ijoro, ariko ziri munsi y'isi. Ni ahantu h'amahoro kandi hatangaje cyane. Mu mwanya wa 4 urahasanga Lake Eyre iherereye muri Australia. Iki kiyaga kirimo amazi afite ibara ry'iroza bakunze kwita pink. Igitangaje ni uko iryo bara ritarimo amabara yashyizwemo n'abantu, ahubwo biterwa n'udukoko two mu mazi. Nubwo abantu benshi bazi Australia, iki kiyaga cyo Kiracyari ibanga kuri benshi. Nkwibutsa, igihe tugeze ku murongo wa gatatu, icyo ngusaba nta kindi ni ugukanda ku kazogera, ukazajya ukurikirana ibiganiro byacu ugeraho 5 kuri 5, ukandika comment ibindi wifuza ushaka ko twakoraho, ndetse n'ibyo ushaka ko twazakora ubutaha. Ndacyari Gedeon Byiringiro. Mu mwanya wa gatatu urahasanga ahitwa The Door to Hell, haherereye muri Turkmenistan. Ni icyobo kinini gishyushye gihora cyaka umuriro kuva mu myaka irenga 50 ishize. Cyabayeho nyuma y'uko abashakashatsi bacukuye gazi bagasanga ari nyinshi cyane. Ubu ni nk'irembo ry'umuriro ritagira umwotsi mwinshi ariko bitangaje cyane. Mu mwanya wa kabiri turasanga ahitwa Socotra Island iherereye muri Yemen. Iki kirwa gifite ibimera bitaboneka ahandi ku isi, cyane cyane igiti cyitwa Dragon Blood Tree. Iyo ukirebye utekereza ko uri muri filime ya science fiction. Kubera intambara zagiye zibaho muri Yemen, iki kirwa ntikiramenyekana cyane nubwo ari cyiza cyane. Mu mwanya wa mbere turahasanga ahitwa Salar de Uyuni haherereye muri Bolivia. Salar de Uyuni, ikiyaga kinini cyane cy'umunyu kiri muri Bolivia. Iyo imvura iguye kiba kimeze nk'indorerwamo nini igaragaza ijuru n'amafoto y'ahantu nk'aho bari mu kirere. Ni ahantu hatangaje cyane ariko hataramenyekana ku bantu benshi. Abahagera bavuga ko wumva nk'uri ku yindi si. Njye Gedeon Byiringiro. Niba ushaka kureba ibindi biganiro byacu, ujye ukanda subscribe kugira ngo ujye uhora udukurikira kuri uyu muyoboro wacu Menya N'ibi TV. Njye Gedeon Byiringiro, ndabakunda. Iki ari icyegeranyo ahantu 10 hatangaje ku isi. Murakoze cyane.